Sigara amahoro. Mugiye gito nzabanje. Ubundi ndagusezanya yuko jewe. Nzaza iri shamba ryose. Ndagiwe kanga ama etage. Shuntambete. Baby, nago nakoresha ikindi nacyo nagusezeranye. Nikuza narabaye inzobe nsa nawe. Nahira shaje ari byiza komana. Sigara amahoro. Ariko ndabona ukuntu ugenda uratibatira wiyandikisha utuntu twutumye kwa dosore tw'ikigali tutazakoresha kubera ko nahavuye nzakomeza mutegereze promise ze wicunge ase mwubwo muri mu biki mwaje tukagenda mwaka ihangana mu biki z'ubuhubiri mu masaha atandatu ubwo urabona ari haburu ubundi agusezera mu biki suri igiki kurya cyo gusezera nga I'm not sure. Kimuno tuzagaruka cyarabaye inyonjo n'uwe. Ko habaye iki? Ntabwo byari ngoma kugira ibintu by'ijinya. Baby. Afite sari, afite sari. Ndanakwemereye yuko. Zagwa muri umuna wanyu. Nzagaruka ye. Reka niyo mara y'abantu se tugiye. Ibu kuma nanjye ngwinye. Mara ari kuravuga niye. Mara ya saa tatu inda ya nihe. Kuma wagiye wiga mu mabasi. Kanswa n'ibindi ni kuma wambaye kayubahana. Reka na noyo ngoyo. Se mujye mwiyubaha. Tuje kujya kujya ku kazi. Uhagaze amasaha atandatu uri guhobera umuntu. Sibwo nujya mu kazi, aya mabuno se ari kugushura kugira ngo ntazashiraho. Abajama mwamuraniwe ndabera. Uzagaruka kaburanirwe n'imizi. Turajyanye n'ubundi wigira ishare, azasigana n'abanyakigali. Cyangwa atugendere twabonye ko kugeza. Afite ishare ngaho ugiye. Ndagukunda. Karageze kurinde. Karageze nyo za. Ndazikoraga ndazifite we. Ndagusezanya ko nzagusabira n'imbunda. Nabonye imbunda uzajya witwaza. Ndazifite ngo makuzikaraga we. Murundi nimba tugiye haguruka nuko kanyuga tangira kujya mu majipo. Uruvaho tutagiye gusiga ku kiwanje wowe kwe. Kajipo jishe wa mugabo ka tugiye ku cyatuzanye. Ya nago najyana naye mwana utagiye ugifite irari muri wowe mwana. Tugiye gukorera igihugu tanya kuzana n'ugira rujya guhobera abakobwa mwana uburaya buracyakuri mu mwana. Ya nawe yanyana na Babiloni mwana bizi. Karakantu ko gusezana gari. Nara nindaya mwana urabizi ngiye ngenda naracijwe ndumurokore ndabizi muri misinsi maze imisi nisengera naye mpamvu ngiye muzera nibyo abakobwa ngigira mu gisirikare none utangiye kugenda ngendana nawe gusa ntuzaba tuba turyamye natangira umuvu utangiye kugenda urira ubakumbura mwana ntago najyana nawe turaziranye se ubivugisha ngo umurokore na ibyo kuvuga ngo turaziranye aho kaho tujye tugiye ahantu hamwe sindu jana nawe Genzwe nyina. Inde sujyana nawe. Aho twari tugiye. Ine sonye kaza. Wazinza mabingo kagenda ariko mwana urambaze. Ngiye nazanye nawe. Zinga mazi. Turaziranye. I'm going to go to the house. Hello. We sheri. Umeze neza? None se ko ngiye kugenda uri hehe? Amagazi kumanda nagutegeje nakubuze. Ntegereza aho ngaho ndaje gusezera baby sibyo? Saka ukugenda. Ndaje kabisa nariye. Sawa. Banka basi. Yende byugenda se cyangwa bereke mwana. Ha, kandi ngende urandutswa n'ukuje mukanya hamana babyeka nawe n'amanogondo. Gatokozwe n'imitsi ka. Kandi ngende nyamara waza tukagenda. Kajanwe n'imitsi. Aha. Yende. Bijyana nawe. Eta sukunda abakobwa nge najyana nawe nge. Ka.
uranze iki ntabwo usumfasha mpere buryo nkawo no gufata suri iki kuburyo nagufata wowe ubwo naruye umukobwa wa mbere mu mugi wa Kigali cyangwa muri East Africa cyangwa muri Africa n'ese kwambwe ko ntarenze uraza ufata nkabundi we mu bwo ndi muntu ugusurenze kukuruta muri no mugi wa Kigali niko di amagambo vugere nyuma uraye bagiye cyangwa ufite mind nasikomeza wa kwishye ngo mu rundi ngo bikino iki ngo ngumbare mu bikino amafoto wayanyereka ngutuka ngiye nasanda kuyagaragaza toze cyamurundi cyo kirikoza kikwifatisha kandi naye ndagukunda riga tatugahanganye turi babiri ahubwo se konagiye kujya nuko sobe nibyifashe konagiye kujya mu mashyamba akubita ya mezi na mezi n'agifite ukuntu nigenza buriya biragera gute ngo dusiga ingenzi neza mbona cyo ko nimba ufite sense wambiye ufite sense ngiye ngura igitsina ngiye yatari nubwo giye kugusiga ariko wumve ngo sheri ngufite ku mutima nta nundi nzabona aho naho ngiye nzamara gutekereza bro wina kusuzuza sheri wanjye wina mare kishiri tuzuze Story online. Yeah, kya mungu mama mungu lusum. Zatate. Yeah. Dev, angania bunduki online. Mama. Dev, you don't have to go to the house.